Dutangiye Nadia ari iwabo mu rugo aryamye mu ntebe yubitse inda, amabuno yose ari mu kirere. Arimo arareba filime, yambaye agasutiye konyine ndetse yambaye n'agakariso ka string. Afite n'aka eswime iruhande rwe bigaragara yuko avuye koga muri pisine. Ni umudamu w'umukire cyane, umudamu mukuru uri mu myaka 50 hafi 60, ariko urabona ko ari umudamu wiyitaho ufite umubiri mwiza. Hashize akanya uwo mudamu yafashe telefone ahamagara namba yanditseho Alex. Alex yaritabye, aramwitaba ati bite mabuja wanjye mwiza. Nadia ati umeze gute sheri wanjye? Alex ati meze neza nta kibazo. Nadia ati ko nkushaka none hase nakubona, ndumva nkeneye ko uza ukamfata neza, ndumva nkeneye kurongorwa pe, kandi noneho neza apana nk'ubushize. Ubushize urabizi warantubanze, ubushize rwose sha Alex ntago wabinkoreye neza, ntago nabikunze, nahise nanabikubwira kandi bimaze kubaho inshuro ebyiri. Ubundi byagenze bite? Alex ati mbabuja ubushize rwose waranenze umbwira ko nakurongoye nabi, nari nihaye intego ko ubutaha ninongera kuza hari utunini nzabanza kunywa kugira ngo mbigukorere neza cyane nk'ibisanzwe. Nadia ati ntiwumva uzi ubwenge nicyo nkukundira, rero ndashaka uyu munsi rwose ubinkorere neza utakongera kunsondeka, kuko niwongera kunsondeka birabo baye ubwa gatatu ndahita nkureka pe, nishakira undi musore ushoboye. Dore tuba twabahaye amafaranga menshi, tuba dukeneye natwe kwishima, sibyo Alex? Alex ati mabuja ngahibaze mbuze umukiriya nkawe, ibintu byose nagezeho no kubera wowe, ngahibaze nkubuze. Ahubwo reka njye kureba utwo tunini vuba vuba, bambwiye yuko dukora mu isaha imwe kandi ngo dukora neza. Ndahita nza kukureba kandi rwose uyu munsi ndabigukorera neza cyane, uraza kwishima, ahubwo uraza kunsaba imbabazi. Nadia yarasetse arangije aramubwira ati sawa sheri, gusa ubanguke kuko meze nabi cyane pe, meze nabi rwose, mbabarira ubanguke. Alex akiva kuri telefone yahise abyuka na bwangu agira vuba vuba ahita ajya muri douche. Ageze muri douche yisukaho amazi arakaraba umubiri wose. Mu by'ukuri Alex urabona ko ari umusore mwiza, umusore wateruye icyuma rwose, umusore ubona wijeya, ufite ubwanwa bwinshi, wogoshe ka ordinaire. Uwo mwanya arangije gukaraba yavuye muri douche. Amaze kuva muri douche arabanza yireba muri miroir, aritegereza arireba. Arangije arabanza afata ka jirete kari karaho hafi, arabanza ariyogosha nk'umusore w'umupfubuzi, abagomba guhora asa neza, abagomba guhora afite fresheri. Yafashe ka jirete arabanza yogosha inshakwaha, uretse ko zari zitaranakura mu buryo bugaragara. Ariyogosha, amaze kwiyogosha yitegereza no hasi, naho yikorera agasuku gusa agira vuba vuba ngo agire ajye mu kazi. Bidatinze yarisize arambara yishyira ku micyo, arangije ahita yatsa imodoka agenda agana kuri farumasi. Ageze kuri farumasi asangamo umushuti we biganye, aramusuhuza aramubwira ati bro narinje kureba twa tunini wambwiye, ewana ndadukeneye kabisa byihutirwa, mfite ikimere cyanjye cy'igishuga cy'intama ibiceri, ejo bundi naragipfubije rwose numva nanjye ubwanjye isoni ziranyishe. Uzi ko nta n'iminota 30 namaze bro, kandi umumere yankubise ipinda rye. Iyo nshuti ye yarasetse cyane, irangije aramubwira ati ese byari byakugendekeye biteye yuza nkaguha imiti? Alex ati ubundi nsanzwe mbikora neza, aho gusinza ukuntu nanjye byari byagenze. Iyo nshuti ye ati ese ngewe wazandangiye ikimere kimpa amafaranga mwana, ko nanjye mu buriri niyizeye, kandi rwose pe ndambe kujya nirwa mpagaze gutya muri farumasi ndeba abandi bana twiganye murimo muragenda mu mamodoka mumeze neza. Reba nk'iyo telefone ufite, harya bro niyo telefone niwe wayiguhaye? Alex ati cyane rwose, iriya modoka niwe wayimpaye, iyi telefone niwe wayimpaye, n'inzu ndimo ndabamo y'ibihumbi 300 niwe uyinyishyurira, noneho ndimo ndashaka kumukuraho inzu yanjye bwite kabisa. Bro ni umukecuru ufite ibiceri, umva afite amafaranga, niyo mpamvu kugira ngo nongere kumupfubya
sha ndemeranywe bino binini ariko uyu mudamu ngombe nzamukureho inzu, nimara kumukuraho inzu yanjye nashaka azigendera ashaka abandi bapfubuzi ariko ndashaka kumwemeza. uwo mwanya iyo nshuti yarasetse cyane irangije aramubwira uti bro ntari bito gusa ujye wirinda nyine, ngaho ufata rero tuno tunini tubiri, no tunini tune gusa unywe tubiri twonyine. Alex yahise amubwira uti mpa n'amazi ntunywera ahangaha mbe nibere ahangaha tube tuganira. Alex bamuhaye amazi anywa utwo tunini twongera akanyabugabo, utundi tubiri dusigaye aratubika aravuga utu ngutu nzadukoresha undi munsi. Yaratunyweye amaze kutunywa baba bicaye aho ngaho baganira nk'abana biganye batera sitori zo ku ishuri. Ni muri weekend, ni kuwa gatandatu, Nadia we arimo araruhuka nk'abandi bakire bose. Ni umudamu w'ibana, umugabo we yitabye Imana. Nadia ahitamo kwirerera abana be cyane ko ari umugore w'umubusiness woman ufite amafaranga. Yavuze yuko nazajya ashaka kurongorwa azajya ajya mu bapfubuzi nta mpamvu yo kongera gushaka umugabo. Bidatinze hashize iminota 30 Alex yabwiye mushuti we bari kumwe muri farumasi ati mwana kumva umushyuko utangiye kunyica aka kanya kandi ambwiye yuko bikora mu isaha, ibi bintu byawe birizewe? Ya nshuti yate urambeshya aka kanya se? Alex ati ni ukuri kw'Imana do mpaguru kurebe ndumva nshaka kurongora bya hatari, ndumva ameze nabi. Iyo nshuti yati cyangwa wambeshye wanyweye tune? Alex ati hoya nanyweye tubiri twonyine dore utundi ngutu. Iyo nshuti yati imibiri y'abantu ntago yakira imiti kimwe, umubiri wawe uri uhise yakira vuba vuba cyane, ariko birantunguye abandi bose bifata mu isaha pe. Uwo mwanya Alex yahise ahaguruka ahita abwira mushuti we ati kagende njye kurongora, n'ubundi uriya mudamu akunda umuntu umurongora igihe kinini, reka ngende ndumva ameze nabi kabisa, ndumva nenda guturika. uwo mwanya Alex yahise yatsa imodoka, mu by'ukuri yumvaga afite irari ryinshi, afite umushyukwe mwinshi cyane, yumva afite inzara yo kurongora kubera ibyo binini yaranyweye. Alex yahise yatsa imodoka na vitense ahita yatsa vuba vuba akandagira umuriro, yagiye yirukanka cyane nk'utabaye. Yaragiye arahagera, ageze kwa Nadia asanga Nadia yasinziriye mu ntebe yaryamye yubitse inda, arangije arisinzirira. Uwo mwanya Alex yarinjiye agikubita amaso Nadia uburyo aryamye, yumva mu by'ukuri amugiriye santima nyinshi cyane, ariko nta bindi byari birimo biramukoresha, no kubera ikinini yari yanyweye cyari cyatumye yumva ashaka kurongora. Yaraje atangira gukorakora ku kibuno cya Nadia, amukoraho agenda amukorakora mukanda. Nadia yarikanze ashidukira hejuru, ahindukiye abona ni Alex. Aramubwira ati Alex urankanze. Oh my god Alex. Alex ati mabuja ahubwo meze nabi cyane, tabara, akanini nanyweye ndumva kenda kunyica pe, ngiye kukurongora, umva ndumva noneho mfite santima nyinshi. uwo mwanya Nadia yarasetse aramubwira ati mbabarira ubanze ukuremo ndebe, ibi bintu ntago bibaho, siko ubwa mbere nkubonye washyuko bigeze aha. uwo mwanya Alex yahise afungura ipantaro, rwose aba yisanzuye ari kwa Nadia, aba yisanzuye cyane, ababizi yuko bari mu gipangu cya bonyine nta wundi muntu wapfa kubabona. Alex yahise akuramo ipantaro amanuraho gatoya, Nadia arayireba arayifata, akikoraho ahita abwira Alex ati Alex kurumva ishyushye cyane, wanyweye ibinini bingana gute? Irashyushye ndumva iri kwaka umuriro. Alex ati ni utunini tubiri twonyine ndumva ameze nabi, ndumva igiye guturika. Mu by'ukuri Nadia yarayitegereje, arangije aramubwira ati ariko ni ukuri Imana irarema, reba inkoresho ufite, oh my god, Imana ikunda abagore pe, Imana iradukunda, ndabona iteye santima nubwo rwose mbona yenda guturika ariko ni nziza. Nadia yarumiwe arayisoma, ubundi Alex aramufata gutyo umutwe hafi kumurutsa. Nadia aramwiyaka aramubwira ati ndabona ukabije pe, ngaho reka tugende mu cyumba ngiye kugutabara, ndabona umeze nabi. Nadia yahise ahaguruka agenda yikaraga azunguza amabuno imbere ya Alex. Alex uko areba Nadia kumva neza akumva agiye kurangiza. Baragiye bageze mu cyumba,
Alex ahita akuramo imyenda yose, amaze gukuramo imyenda yose ahita akuramo Nadia ka gasutiye, amukuramo agakariso, arangije aratangira aramusomagura aramutegura. Gusa Nadia akabona Alex uburyo ameze nk'umuntu wasinze, abona uburyo ari kwitwara bitandukanye. Alex yaratangiye ategura Nadia, aramusomagura umubiri wose, agenda amukora ku bintu, agenda amukora ku bibero. Nadia nawe aba ari tayari, n'undi yari afite umushyukwe kuva kare, ntabwo ari ibintu byari bimugoye cyane kujya muri mood. Bidatinze Nadia yagiye muri mood, ubundi Alex arangije amujya hejuru, baratangira bararongorana. Ariko Alex yari afite imbaraga nyinshi cyane ku buryo yarongoraga Nadia kumva biratandukanye cyane. Hashize iminota 10 barimo barabikora, Nadia yabwiye Alex ati, Alex urabizi nkunda kurongorwa cyane pe, ariko mbabarira ugabanye, urimo urakabya pe. Alex ati, mabuja ndumva meze nabi cyane, ndumva meze nabi. Nadia yarumiwe, gusa nubwo bamurongoraga cyane ariko byari biryoshye. Alex yaragiye arongora Nadia, aramurongora hafi kuvuna igitanda. Yari afite imbaraga nyinshi nubwo atazi aho zavuye. Yaramurongoye icyokere kiraza, dore ko Nadia yari ibyo akunda. Barizihirwa, barishima, barenjoyinga. Barabikoze, hashize nk'iminota 40 Nadia yaje kurangiza. Amaze kurangiza abwira Alex ati, noneho nawe rangiza dufate katamuru turuhuke. Alex yaragerageje akora uko ashoboye ngo arangize biranga. Barabikoze biranga, Nadia yageze arananirwa, abwira Alex ati, Alex ndeka mbanze nduhuke kuko ndabona nta gahunda yo kurangiza ufite. Alex yaramubwiye ati, nta kibazo mabuja, icyo ushaka nta kibazo. Alex yayikuyemo, nawe ubwe yitegereje uburyo inkoresho ye yabaye, yari yabyimbye cyane wagira ngo yayongereye, yabaye nini cyane kandi imitsi yareze cyane hafi guturika. Mu by'ukuri nawe yitegereje igitsina cyiyumva ubwoba buramwishe, ariko ari nako aguma kumva afite irari ryinshi ry'imibonano, yumva nta n'ikintu arakora. Kandi mu by'ukuri yarashize iminota 40. Muri iyo minota 40 ishize, Nadia yahise afata ka eswime, aba yisubiriye mu mazi nk'umudamu umaze kurongorwa rwose, aba yisubiriye kuruhuka yigira mu mazi. Alex yasigaye aho ngaho, mu by'ukuri yumva ameze nabi cyane. Yatangiye kwikinisha, akumva yenda kurangiza ariko ntago byajyaga bikunda. Yarabigerageje biranga. Hashize iminota 30 yikinisha byanze, yarahagurutse asohoka hanze. Ageze hanze asanga nyirabuja rwose yiryamiye mu mazi, arimo arareremba hejuru y'amazi yenjoyinga. Uwo mwanya Nadia yaregutse abona Alex aje kumureba, harangije aramubwira ati, Alex na n'ubu ngubu ntagiragwa. Alex ati, mabuja ndakwinginze, noneho ndakwingize basi ndapfukamye. Alex yahise apfukama hasi, aramubwira ati, ndakwinginze ngwino ugire ukuntu ngenza. Nadia ati, ibinini baguhaye kubanza bitoroshyera. Umwanya Nadia yahise agaruka ava mu mazi, araza barategurana. Bidatinze Alex yarongeye arongora Nadia, bararyamanye. Alex arongora Nadia n'imbaraga nyinshi cyane, ndetse ari nako mufata kenda kumuheza umwuka. Barabikoze. Nadia bidatinze yaje kurangiza. Amaze kurangiza ahita abwira Alex ati, Alex urabizi ntago njya ndenza round 2, mbabarira ugire vuba umve hejuru, rwose ndananiwe pe. Alex yakoze uko ashoboye, isaha ya mbere irashira kurangiza biranga. Mu by'ukuri wabonaga iyo bagarima arabikora ameze nk'umuntu ushaka kurangiza, ariko ntago byazaga. Yakoze uko ashoboye biranga. Nyirabuja ati, ndananiwe, reka nkwishyure mu mafaranga nkwishyura ujye gushaka umukobwa wishyura aguhe, njye ndananiwe cyane. Alex byaramurenze, afata telefone ahamagara ya nshuti yamuhaye imiti, yumva telefone ye ntagiriho. Alex byaramucanza buri cyakora. Ubundi nyirabuja niko kuza amuha inote nyinshi cyane zigiye zifunze.
ndetse nyirabuja yari yishimye cyane nk'umuntu warangije, ariko agira impungenge z'uburyo Alex ameze. Alex yahise afata telefone ahamagara umukobwa witwa Alice, aramubwira ati byakunda ko nsanga iwanjye ko mfite amafaranga ukamfata neza? Alice ati bitwaye iki se wowe ko nabonye wishyura neza urekura amafaranga, ikindi kandi uba wanarongoye neza, urumva ari iyihe mpamvu yatuma ntazi? Alice yabwiye Alex ko agiye kuza. Alex ahita yatsa imodoka vuba vuba ajya iwe mu rugo atarwiyambitse, igenda yirukanka cyane. Alex agisohoka mu modoka, Alice amukubise amaso arikanga, aramubwira ati ko mbona washyukwe cyane, wanyweye ibiki? Alex ati nanjye simbizi, reka tugende mu nzu. Baragiye, bageze mu nzu nta bindi bintu Alex yari akeneye, yahise akuramo imyenda Alice vuba vuba ayimukuramo hafi kuyimuciraho, ayijugunya hariya. Alice arumirwa. Uwo mwanya Alex yahise amuterura, dore ko ari n'umusore ufite imbaraga, ari nako agenda amujyana amuganisha mu cyumba. Barabikora, Alice ararangiza, ariko Alex biranga. Alex byaranze burundu. Hashize amasaha 2 Alice yabwiye Alex ati gumana amafaranga yawe, ntago rwose ngiye guhera umwuka, ndumva nananiwe cyane. Alex yaramubwiye ati ntago wagenda ntarangije, ndakwinginze ihangane, basi ari amafaranga na twavuganye ndagukubira 2 ariko ugende ndangije. Barabikoze. Alice mu by'ukuri arihangana, ariko yumva ari kubabara. Alex yaragiye arega imitsi mu maso, imitsi irikwega ku maboko, ahantu hose imitsi irikwega, yahumekeraga hejuru cyane, avuza induru. Alice arumirwa, aramubwira ati ese wanyweye ibiki ko mbona ubwa mbere nkubonye umeze gutya, kandi tumaze kubikora inshuro nyinshi? Alice yagize ubwoba. Alex yaramubwiye ati ihangane, noneho ndumva ngiye kurangiza. Alice yagiye kumva yumva Alex avugije induru, aragagaye, amera nk'umuntu ikinya gifashe. Uwo mwanya ahita yikubita hasi, ariko mu by'ukuri yararangije. Alice yahise asunika hirya Alex. Alex umutima wari urimo uratera cyane, uri gutera cyane, ndetse arimo arahumeka cyane, ahumekera hejuru, ubona yuko ari guhumeka nk'umuntu ufite indwara y'umutima cyangwa ufashwe n'indwara y'umutima. Alice byaramucanze, ahita afata amafaranga yari ari aho ngaho, afata agasakoshi, afata n'inkweto, agenda yirukanka, asubira iwabo yirukanka, kuko ibyo yarabonye aho ngaho byari bimuteye ubwoba. Alex umutima waramufashe, uramufata, bidatinze byarangiye yitabye Imana. Uwafashe ibinini 2 agira ngo yemeze umudamu w'umushugamami ngo amukureho inzu, birangiye yitabye Imana, ndetse birangiye abuze byose yarwaniraga. Iyo nzu yashakaga, ubwo butunzi bw'uwo mudamu yashakaga, birangiye abuze na kimwe. Bidatinze bwarije, mushuti we umwe wamuhaye ibinini yaje kuza kumuhamagara kuri telefone, aramubura. Amaze kumubura niko kuza kumureba iwe mu rugo, kuko yari ahazi. Ahageze yinjiye mu nzu, abona inzu irangaye. Ageze muri salo aratungurwa, yasanze Alex aryamye yambaye ubusa, inkoresho y'igihagaze, ariko mu by'ukuri yagagaye. Yaramwitegereje, abona umuntu yarangiye, afata telefone ye areba uwo baheruka guhamagarana, aramuhamagara, yumva ni umukobwa, amubaza uko byagenze. Uwo mukobwa amubwiza ukuri adaciye ku ruhande, ndetse uko abimubwira uwo musore yafataga rekodi. Bidatinze uwo musore yahise ahamagara polisi ndetse n'abaganga ngo baze batabare, barebe ko nibura bashitura umutima umuntu akagaruka ibuntu. Gusa nubwo abapolisi ndetse n'abaganga baje, byabaye iby'ubusa kubera yuko basanze byarangiye harashize umwanya munini. Bidatinze imiryango ya Alex bagiye gushyingura, ndetse na shugamami we yari ahari, bajya kumushyingura birarangira. Mu by'ukuri mwabasore mwe mudashaka gukora, mushaka kubaho mutunzwe no kurongora abadamu, basi mwirinde iriya miti babaha ngo yongera akanyabugabo, biriya binini bya Viagra n'ibindi bikora nkabyo. Urakinywa ugashyukwa, ariko hari igihe kiba kidahuza n'umubiri wawe. Kandi ikindi,
abaganga babibutsa yuko biriya binini nta muntu ukwiye kubifata ngo abikoreshe atabihawe na muganga, kubera yuko muganga ajya kubiguha yabanje kumenya umubiri wawe uko umeze, niba ibyo binini aguhaye birakorana.